Wow, nakomeje ngenda ngaruka kuri Young Gentleman Entertainment mu bintu bya cosmetics ko naho bariyo ariko bigatari twinjiza muri cya gice cyacu cya The Bank This uyu munsi turi kumwe n'icyamamare kabisa Golden Boy amakuru fresh sound abantu benshi bamuzi kuri Golden Boy mwe mu ba fashion designer bamaze kugafata kabisa nagari cyane imeze neza ari amaze fresh ndakubona ku cyango kimeze neza Nihatari. Kwa mtegura mani. Ani drip sounds kwa njini chile lichipo. Ni chiganiro The Pro Show, tulikamwe na Golden Boy. Tujia kujenda tuganira nawe. Ibibazo byanyu biraza guca ku mbuga nkoranyambaga zacu nka Instagram, Facebook, WhatsApp. Hose turagenda dusoma ubutumwa bwanyu. Hanyuma Golden, turagira ngo mbere na mbere Golden Boy ni izina ryavuye hehe? Golden Boy na bararinyise nanjye nakundaga nyine kureri ya Gold then nyine abajama banje bakabona nyine nkunda anuse nabaga ndi nakundaga kuvuga Gold cyane then haza kuvamo umwe turi mu kirori gutyo numva aramamaga Golden Boy ntago nabashe kuhita ndyumvisha ariko finally naje gusanga nyine ari ryo nanjye munze kurusha ibindi ahita ufatiraho kabisa ndabona na nungo burayina yambaye kuri kamera baraza ko baze kwidufatira neza bayereka abanyarwanda mutegura uburiho abantu meze neza kabisa hanyuma nawe uburaryemeye ariko uyu munsi tugiye ngo tuganire kuri fashion industry mu Rwanda ubundi ubona ihagaze ute kuko uri bamwe mu bayikora kandi bamaze kugira urwego bageraho ubona fashion industry ihagaze gute mu Rwanda murakoze mu Rwanda nyine urumva turi ni igihugu gitera imbere cyane buri kanya buri segunda kiba gitera imbere yego fashion nayo ni nziza urabona nyine abantu benshi basigaye barabaye abasirimu kera twabibonaga ku bahanzi tukayibona no ku bantu wenda bagiye bakora ibiganiro bitandukanye abanyamakuru abadesigner abo mu ma TV ibintu nk'ibyo ariko wose urabona ko na buri muntu wese umwana ubona ko akeneye kwambara neza kandi akambara ibintu bijyanye kandi bihuye kandi na mbere wasanga umuntu yambaye nyine ibintu bitandukanye kandi itandukaniro mbona ko nyine development cyane mu Rwanda ibintu bya fashion birimo kwihuta cyane kurusha n'ibindi bintu byinshi ubona fashion industry itarasigaye inyuma ugereranyije n'izindi industry zihari oya ntabwo yashigaye kuko hari abantu benshi babizi kandi babibonera n'umwanya wo kubyitaho urumva iyo ikintu ugihereje umwanya ukacyitaho ntabwo cyatera inyuma nk'uko wakimye umwanya urumva byanga byakunda barahari bake beza kandi bakora ibintu abantu bakabakunda tukumva nyine babatumiye bambaye neza bakura imideli itandukanye mba mbona njye ku rwego rw'u Rwanda bigenda inspiration yo kwambara cyangwa iyo ugiye gutegura umuntu cyangwa wowe ubwawe wakurikije iki buriye nkanjye nigendeho cyangwa se kanyendera nko ku bandi mbanza kureba nyine imiterere shape y'ukuntu ateye then namara kureba shape nkahita mbona ngo ishati yamubera nkahita mvuga ati wenda ipantaro yamubera ariko nkahita mvuga ngo ese mu by'ukuri ishati ipantaro n'inkweto birajyanye mu by'ukuri nibijya guhura nibwo uzasanga wa muntu yambaye neza kandi aberewe abantu bose bakifuza kwambara nkawe umva ariyo formularity ngenderaho mu byo ugenda ukora umaze kwambika abastari benshi benshi cyane kariyeri yo kugira ngo winjire muri fashion byatangiye ryari cyari igitekerezo cyari kivuye hehe uretse kuba nyine wari n'umuntu wakundaga icyangwe guhora usa neza kugira ngo noneho utere intambwe kwinjira muri iyo industry byari biturutse kuki iki cya mbere cyari kibikwinjijemo okay murakoze ibingibi nabitangiye bemerikanze icyabiteye nyine nakundaga kwambara niyo nabonaga n'umuntu yambaye neza numvaga ndishimiye kuruta no kuba narya so nyine nkaba proud yo kuba nagira imbaraga zo kuba nanjye nabikora kugira ngo nyine nanjye nse neza nk'abandi so mbitangira gake gake 2015 nkajya ndebera ku bandi uburyo bambara nkabyishimira nyine nanjye bimpa imbaraga zo kumva ko nagakoze ikintu cyanjye kiri hariya nanjye abantu bazabandiye bakavuga turiya muntu hari uburyo yateguye umwe twita gutegura muri iyi minsi hari uburyo kinyine yakoze ibintu bidasanzwe nyine iyo tugiye kureba bamwe mu bo wambika cyangwa nawe ubwawe kuba gukurikira ku mbuga nkoranyambaga barabibona
tukabisa uba wateguye ariko noneho turagira ngo tu ninde ukwinspira mu bintu byo kwambara yo inspirator nyine ninde umuntu ukumotivating akuvuga ati uyu munsi ndambara gutya kubera uriya ninde uwo muntu koko ntiyabura uwo muntu se ko wasanga ari njyewe ah ego ukaba uri role model wawe ku giti cyawe ahubwo ushobora kumbaza ngo wenda ngo ninde muntu ubona ko wenda yambara kaberwa ntabwo twabura abo barahari dukurikiye nyine ntuza ugenda utanga abantu bambika bose collection bawambaye ndetse nawe ubwawe ubona nyine ari ibintu bimeze neza okay ni role model wanjye ni njyewe nicyo nagusubiza kuko nkubwiye ngo ni runaka naba nkubeshye kuko njyewe amaso yanjye niyo role model kuko niyo areba imyenda itatu icyarimwe n'inkweto akahita avuga ati nyamara bino bintu birajyanye wabyambara ehe bikarangira mbyambaye gutyo kuko role model we ndumva nawe gusa nyine hari abantu mba nkunda mba mbona bambaye neza kandi baberewe kandi se icyo kintu nagenderaho Rwanda se kubahanzi se basi ushaka kabisa cyama mayano mu Rwanda ana nka Davis D yambara neza yambara neza urabona ko ategura nyine muri rusange ubona ko ibintu yambara ntabwo ari ibintu bimutungura n'ibintu aba yateguye ku buryo n'abantu bose bamubona bakahita bayamanika aho yambara neza nyine muri rusange niyo muntu navuga ugerageza nyine n'abandi barahari ariko njye niwe mbona nyine tegura nyine nk'uko babikenewe 2015 uri muri fashion industry ugera nawe ushinga iduka navuga rimeze neza mu mujyi wa Kigali amwe mu maduka azwi wise Golden Fashion Shop nagira ngo umbwire byatangiye bite ubundi amafaranga yo kuba wakora ariya cyaba yaravuye he ibintu nk'ibyo ngibyo ko ari abantu benshi baba bagukurikira banagukunda nubwo nta inspira ugira nta muntu kumotivating ari umuntu ugira ariko hari benshi bagufatiraho icyitegererezo nko mu kwambara ndagira ngo utubwire Golden Fashion Shop yaba yatangiye gute igitekerezo cyo kuba wayishinga kuko kuba warakundaga imideli ni kimwe no gutekereza ngo noneho nangirekanye ikore ni ikindi ibyo bintu byaba byaravuye hehe urumva hari uburyo ukunda ikintu wakunda ikintu ugasanga mu bantu muziranye harimo abagushyigikiye bakaba baguhereza courage in charge of money cyangwa se muri ideas zitandukanye so nawe ukaba was developer ni muri ubwo buryo nyine byagenze nisanga nyine nguye ku kirombe niko babyita nisanga nanjye agashop n'agakozi nonongera n'amahirwe ngira abantu benshi tugenda tumenyana bagenda bamotiva bama abantu umwe azahagenda haza undi nkabona ko nyine biri kugenda bitera imbere nkabona ko ubwo bijisho njyanjye ry'imbere ndabona ryiza muri rusange bigaragara neza kabisa karite abanyamideli cyangwa bakora imideli ubona baba bagomba kuba bujuje ubundi ni nk'izihe z'abanyamideli nyamideli ubundi ntabwo bagomba gushyiramo imiyaga nta miyaga nimwe bagomba gushyiramo nyine abagomba guhuza hasi hejuru byanga byakunda no imbere bikaba ariko bimeze best quality yanjye muri rusange njye numva ko n'abandi bagira ntago kuvangavanga imyenda ibibara bitandukanye ku mwenda ntago biba bisa neza nyine biba bikeneye nyine uhuze ibintu ubone ko bijyanye n'abantu baravuga ati nyamara uyu muntu nubwo yambaye ibintu abandi bafite ariko urabona ko bitandukanye nuko abandi babyambara iyo niyo quality njye numva umunyamideli yagira kandi akaba yagira no kuba yagira ari uburyo ushobora kwambara neza ariko utazi guhuza ugasanga wambaye ibintu binini kandi uri muto cyangwa se ugasanga wambaye ibintu bito kandi uri munini hari uhita ureba shepu yawe nyine ukavuga hamwe na kubwiye kari shepu ukaba tuvuga ati ibingibi nibyo byambera nyine ukabona n'abantu bose bakabona bavuga ati umuntu exactly yambaye neza ndumva ariyo quality njye navuga ubutumwa ndabona bwo ari bwinshi turagenda tubukishamo amaso ariko noneho ubundi twari kino kibazo twagisimbutse ubundi wewe fashion uyi defininga gute fashion ni nyinshi cyane fashion njyewe uburyo numva nakayidisikurayibinze fashion nyine ni uburyo harimo no kurema ikintu cyawe kreativite ugakreatinga ukavuga ati iki ngiki nyine
mfashe igitambaro nduzemo t-shirt nduzemo ikabutura ndabihuje nshyizeho inda inkweto za sandari birajyanye cyangwa se mfashe imyenda isanzwe mu myenda yanjye ndayihuje ndambaye birajyanye cyangwa se mfashe wenda costume nyambaranye ikote rya costume nyambaranye n'ikabutura iyo ni creativity nyine muri fashion niko numva na describing kuko fashion nyine ni ukugira creativity mu kintu kijyanye n'ibintu by'imyenda mu kazi ukora buri munsi ugahuza gute n'umuco nyarwanda kuko impamvu bishoboka ko ngahuza cyane nkana nabyitaho cyane tugira abakiriya batandukanye hari abazungu baza badakeneye kwambara ibi bintu kuko baba barabisize baba babireba ugasanga nyine kintu icyo kintu kandi akubwira ngiye narakwizeye umuntu akari wa kimwe ukababasha rero kwinjiza mu muco nyarwanda cyane kuko nabo bazungu barawukenera kandi n'abanyarwanda dusigaye tukunda kuba twakibuka n'abakera uburyo bambaraga natwe twifuza kuba ariko twakambara yego niyo mpamvu nyine usanga umuntu abishyira nabyo imbere cyane mu bindi bintu agomba gukora mu bintu mu myaka itanu umaze ukora imideli ni ubundi wambika wewe abastar ubundi amazina se sugo n'iby'amazina byarimo ra ariko okay ni benshi muri rusange ni benshi hari igihe baba bumva ubuzima bwabo ari private badakeneye ko mbavuga cyangwa se nanjye nkumva ko kuba mbavuze hari icyo byaminduraho njye ndumva atari ngombwa uzi impamvu se abasitari ariko ni barenzi batanu icyo nakubwira kuko ntabwo nabavuga kagusabye batatu mbavuze batatu cyangwa wowe wambitseho abo nambitseho ke ba burdog ba sushomura ba jc ni benshi ba benadorf ba karifani ni benshi cyane ni benshi mwubwiye bake ariko ni benshi nuko nabwiye nyine kubavuga n'igihe imbaraga zabo uri kuzi icyo cyangwa se uba uri kubavuga hari igihe uvuga umuntu akabona ntabwo nyine abikunze niyo mpamvu sometimes ubona ko abahanzi bakunda ubuzima buri private yego ariko nanjye buriya wamvuga nawe nakwambika kandi ukabeho ubundi niwe uhitamo umuntu wambika uwo ari we njye gute nk'umuntu ukavuga ati uyu nguyu namukoresha kugira ngo ibintu byanjye bibe byagera kure nkaba ukaba wamufata kuko muri recruiting ukazanye umwambika buri munsi cyangwa niwe uko approaching impamvu mbikubajije nagiye mbibona mu bibazo abantu benshi bagiye babaza kuba gukurikira ku mbuga nkoranyambaga bagiye babigarukaho cyane ati umuntu ashatse ko wazajya umwambika bisaba ngo bigombere iki ni wowe uhitamo cyangwa wowe barakwapproachinga byose birakunda nshobora kukubona nkawe gutya nyine uhagaze nkahita mvuga uyu muntu nyamara imyenda mfite yamubera nkaba naba prodi yuko kwinjira nkakubwira twahura ukajya unyamamariza ukambara imyenda yanjye ukanyamamariza nkuko mbona ko nyine shepu yawe uburyo uteye imyenda yanjye yakubera cyangwa se na ba bandi nyine babona nanjye hari nanjye abambona bakanyishimira uko nambaye akaba yavuga ati wambabari ukajya unyambika akaza gutyo bose ndabakira ndasaba nanjye nkasabwa rero umva rero byose mbagomba kubikora ntabwo ujya wifunga nk'umuntu umaze kugera kure aya ibyo ngibyo ugiye kubikora ntabwo waba ukeneye amafaranga yego kuko ugomba kumva abantu bose abaciriritse yaba ari mukuru byose nyine ukabihuza wowe ukareba igikenewe mugafashanya mukagirana inama nyine wenda ducishijemo mu maso mu bibazo byagiye bituruka kuri WhatsApp yacu benshi kugenda bagaruka ku kuntu wambaye neza usa neza byatari uyu muntu yatubajije ngo ni gute umenye ko wageze ku nsinzi cyangwa ku byo wifuzaga ok insinzi ya mbere mu buzima ni amafaranga yamaze kuboneka oya nari nyivuga insinzi ya mbere ni amafaranga kandi amafaranga atangwa n'abantu si wowe nyine abantu batatu bane batanu baguhamagara utabazi bakakwandikira dukeneye kutwambika tubona shopu yawe iranaha dukeneye ko twazaza ukatwaga urumva nyine iba ari insinzi kuko ntabwo ari umuntu wese abantu bahamagara ngo baze burya nanone iyo umuntu azi ngo avuye mu rugo agiye mu mujyi yinjiye ahanaha agiye kuri shopu nuko aba yarishimiye ibintu ukora iyo niyo nsinzi ya mbere njye numva
nagende ndumvuga ko nabantu ndi gusucceeding. Turi kumwe na Rwanda Celebrity Forum Company imwe rukumbi hano mu Rwanda ishobora kuba yakwamamaza binyuze ku mbuga nkoranyambaga z'ibyamamare ibikorwa byayo bikaba byagera ku rwego rundi. Navuga nko binyuze nko ku mbuga nkoranyambaga nka Instagram, Twitter, Facebook ndetse na Gmail aho se ni hamwe mu bagenda bifashisha mu bakwamamariza ibikorwa byawe. Bagane uyu munsi baguhindurire amateka utere indi ntambwe muri kariyeri urimo. Ushobora kuba wabahamagara kuri 0789 75 71 98 cyangwa ukabasanga ku mbuga nkoranyambaga zabo zose ni Rwanda Celebs no kuri email yabo bariho. Nk'abantu bari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika badukurikiye binyuze kuri www.sangostar.rw abo bose mukeneye kuza gutangiza business zanyu hano mu Rwanda ntago wakora utatwite siko bimezera ngo bibaho banze twike Rwanda Celebrity Forum nicyo kintu bagufasha. Young Gentlemen Entertainment turi kumwe kabisa mu bintu bya cosmetics, event management, concert productions ndetse no mu bindi bikorwa bigiye bitandukanye by'imyidagaduro. Nabo abantu baragufasha gutegura ibitaramo, kubooking abahanzi, ibikorwa byose bijyanye n'imyidagaduro wabasanga hano mu mujyi kabisa. Cyangwa baba mvuze mu mujyi. Umujyi ni munini. Ushobora no kubahamagara kuri nimero zabo za telefone 8298 51 53 cyangwa no ku mbuga nkoranyambaga zabo zose ni Young Gentlemen Entertainment. Aho ni kuri email, Instagram, Twitter, Facebook na YouTube aho sina njye nsanga abo bantu bose bakagenda bagufasha mu kugeza ibikorwa byawe kure. Uyu munsi turi kumwe na Gadi umunsi wawe. Nkwise Gadi naryo ni irindi zina ryiwe ariko abantu benshi bamuzi kuri Golden Boy bitewe n'akazi arimo arashininga bya tare. Ngira ngo mwayibonye biturutse kuri cage ku ipent kabisa ku isaha imeze neza ebandi ahantu hose aba yateguye. Ariko ndagira ngo noneho tubwire umunsi wawe ubundi umeze gute uretse kuvuga ngo urabyuka ngo ujye mu kazi indi minsi yo waruhutse ari nka Sunday. Okay, ndabyuka nge n'umuntu ukunda kubyuka kare saa 12 iyo nakabije saa moya urumva umaze icyumweru wambara uwambara inkweto zitandukanye wambara imyenda ukeneye kwikorera isuku urumva nkabyuka nkakorera amasuku namara gukora amasuku nyuma yaho nkaba nakora n'isuku isanzwe itari imyenda mu rugo then nkahita njya mu kazi kuko nge na dimanche ndakora. Na dimanche urakora? Noneho naba nari bukore ngira time yo kureba match cyangwa se sometime ngo ndana music cyane iyo nabonye time ndabikora. Tujya ngo noneho tugaruke kuri fashion shop yawe. Ni imwe muri fashions mu mazu ya kuri mideli akomeye hano mu Rwanda ngira ngo urabibona uranabyishimira ariko se ubona ari iki cyagusunikirije kugira ngo ugeze ku rwego umaze kugeraho uyu munsi. N'uyu munsi kuba bukeye ahangaha nuko hari urwego umaze kuba wagiramo usanga ari imbaraga zande kuba uyu munsi umaze gutera imbere umunsi ukaba uvuga Golden Fashion Shop abantu bose bakaba bahita bumva ko ni inyarurembo nk'uko mukundagisamba. Murakoze. Uravuze umuntu watumye nera imbere se ndakubaza ubona ari iki cyagufashije kugira ngo ube umaze kubaka izina nka nkawe Golden Boy noneho na fashion shop yawe ibe yatera imbere. Ibintu byose ni abantu. Abantu nibo ba mbere nibo abantu nibo ngiye mbona nagendeyeho. Kuko nimba namenyanye nawe ejo nkamenyana ukamuza n'undi nawe tukamenyana ari collaboration dukora kandi ikomeye. Ituma nyine niyo shop imenyekana Gadi baramumenye akura ibi n'ibi ugasanga nyine abantu bose bari bishimiye kukumenya noneho warenzaho nyuma y'ibyo ngibyo no kuba ufite inspiration z'abantu nyine ubona ukavuga uyu muntu waranyinspira ukaba wagira imbaraga zo gukora nk'uko nawe yakoze so iyo hatajemo gucika intege ndumva Imana ibigufasha mukabibona ukanabikora neza. Ujya guhitamo kariyeri wakurikije icyo wakunda ese uramutse uvuye nko muri fashion design wajya mu ki? Niyo kariyeri yindi wakora? Na umutayeri nareka gucuruza nabyo ni nka fashion urumva ariko na umutayeri nkajya noneho mbikura mu mutwe wanjye nkabidoda
nkabihaba abacuruzi bagacuruza atuye isango mwiriwe ni Dawidi magareye ku kimori kagari n'abasuhuzaga uwo mutipe kabisa abayateguye hanyuma noneho Golden Boy mukora ubundi mukora gute yo mvuze ngo mukora gute hari abantu ba designing imyenda bakaba bayikora hari abacuruza iyakozwe mukora gute mwebwe byose murakora byose ndabikora njyewe nshobora gufata nk'iki gitambaro cya barberi cy'iki nyine nkahita ndodamo nk'isengeri nkahita nyimanika cyangwa ndodamo ikabutura cyangwa se nkaba najya nafata fright nkagenda kuzana ibintu hanze biri producted nyine byakozwe nabyo nkabimanika urumva nyine byose ndabihuza kuko byose biba bikeneye hari umuntu ukeneye kwambara ikintu kiri unique utapfa kubona undi muntu byose ndabikora ukurikije ko watangiye ubu ngubu umaze uhagaze amafaranga angahe mwa amafaranga ni umutungo wa kampani amafaranga ari muri shop ngo yakubona gute aravuze yakubona ni hehe hantu bagusanga okay murakoze ngiye murera muri chic winjiriye ku muryango kwa kivenge ahantu barangurira marikeri murera muri minus 2 muri B54 izina utaryumvise neza ni Kigali Golden Style ndumva ari ibyo ngibyo n'abashaka wenda kuba bankurikirana neza bakareba n'ibikorwa byanjye uko bihora biri update kuri social media ya kuri Instagram ukandikamo Kigali Golden Style ukababasha kudukurikirana ukanatwandikira tukabasha no kubarangira abatahazi nibwo numva nizo info cyane numva natanga ku bantu bagukunda ku bantu bagukurikirana umunsi ku munsi ni iki wababwira tunasoza ni iki kintu wababwira wumva wababwira kabisa njyewe ari akantu kigeze kumbaho gutya ari umuntu wigeze kunumira noneho anumiye kuri akuntu nyine umuntu akwishimira ari umukiriya anyandikira amagambo arambwira ati ariko nyamara tubona imyenda yawe iba ari myiza ariko ishobora kuba ihenze ndamubwira se wumva gute ko ihenze utaragera kuri tere ngo ubanze unayipime numara kuyipima mubwire ngo amafaranga naya yange cyangwa se ngewe nange ko twumvikana tubone wenda kuba twananirana ndamubwira icyiza kwagera kuri tere rero mpamvu mbivuze kugira inama nyine umuntu wifuza kuza ntabwo yaza abirebeye kuri fone aba agomba no kukureba kuri tere akabasha no kumenya n'ibyo bikorwa byawe uko bihagaze no mukanumvikana hari ko ntabwo uko njye nakumye nawe twakumvikana kuri fone siko twakumvikana live nabagira inama rero yo kuba bajya bisanzura bakaza ku kazi tukabasha no kugira indi creation y'ubushuti ibyo ni byo byiza kurusha ibindi byose yego reka tubashimire abo twabanye mu kiganiro The Proof Show twari kumwe na Golden Boy umwe mu bagabo bakomeye cyane muri fashion industry twari kumwe na Young Gentleman Entertainment Rwanda Celebrity Forum Tofa Store n'abandi bafatanyabikorwa bagiye batandukanye reka uyu munsi tubashimire tubifurize bon appétit ku bageze ku meza n'abatarageraho mwihangane kabisa natwe ntabwo turagerayo reka dusubire ku wa gatandatu saha ni saa moya z'umugoroba cyari ikiganiro The Proof Show mugire umunsi mwiza.